Kugira uyu munsi wa none hari ikintu udashobora guhunga. Hari ibintu biba birimo kugukurikirana cyane aho wajya hose. Kuva hano ku butaka ku isi dutuye kugera mu birometero byinshi cyane ujya mu isanzure. Hamanitse za satellite zikurura kandi zikamenya buri wese ahantu aherereye. Ibyo bintu biba birimo kugukurikirana nta bindi ni GPS. Reka uyu munsi wa none tuvuge kuri GPS. Ese ubundi GPS ni iki? Ndabizi ko atari bwo bwa mbere wakumvira ijambo. Iri jambo raryumva cyane. Ariko so ubundi GPS wabuze icyo ari cyo? Ese GPS ni app? Oya. Uyu munsi wa none GPS iri muri telefone yawe, GPS uyikoresha mu modoka yawe, GPS uyikoresha mu mirimo myinshi ishoboka. Ibi byose bifitanye isano na GPS byatangiye mu ntambara y'ubutita aho Amerika yarwanaga n'Uburusiya. Mu 1957 Uburusiya bwohereje icyogajuru mu kirere bw'isi Sputnik. Iki cyogajuru cyakanze Amerika. Amerika yarikanze cyane. Nyuma Amerika iza kumenya ko ibyogajuru bishobora gukoreshwa mu kugenzura ndetse no kumenya ahantu ibintu biherereye. Icyo gihe nibwo Amerika nayo yafashe icyemezo cyo kurema system ishobora kumenya aho umuntu cyangwa ikintu giherereye ku isi hose. Aricyo turi kwita Global Positioning System. Icyita GPS. Nuko Amerika ikimara kugira ubwoba mu mwaka w'1973 nayo yifatiramo itangiza umushinga yise Global Positioning System ariwo gukora icyo yise GPS. Mu banga rikomeye cyane igisirikare cya Amerika cyaremye GPS. Cyifashishije satellite 24 zitembera hejuru y'ikirere cyacu. Buri satellite iri muri distance cyangwa se iri mu murongo utandukanye n'uwindiho isaha. Aho buri satellite igenda irushanwaho n'indi isaha. Kugeza uyu munsi wa none iba ari byo bituma tubona uburyo GPS ikoramo bituwe n'izi satellite 24 na n'uyu munsi wa none zigikorera hamwe. GPS yifashisha ikoranabuhanga rya trilateration. Iri koranabuhanga ryifashisha satellite, rikifashisha time igihe, rikifashisha na receiver. Hamwe n'ibi byose satellite ibasha kohereza signal ikohereza kuri telefone yawe. Hanyuma telefone yawe irasesengura igakorana na satellite ikabasha kukwereka ahantu uherereye. Apana igihugu gusa kugeza naho ikwereka umuhanda, inzira ndetse n'agace uherereyemo. Ibi byose bifata igihe cy'amasegonda make cyane kuruta igihe gifatwa iyo wandikiye umukunzi wawe kuri WhatsApp kucecetse. GPS ikoresha atomic clocks 24. Atomic clocks imwe igize ikibazo iki gihe ntabwo GPS ishobora gushakisha ngo igire icyo ifata cyangwa se ngo igire icyo ibona. Ntabwo signal ziba zigitangwa mu buryo bufatika cyangwa se buhagije. Ariko gusa niba waba uri kure cyane iki gihe GPS mu gihe irimo gukora neza irakubona cyane rwose. Urugero nk'iyo waba uri mu ishyamba cyangwa se munsi muri tano, iki gihe telefone yawe ikora ku buryo ibasha kubona satellite bikorana kugira ngo bibashe gukominikana. Mbese ikora nka cyagiye umusore aba yabuze umukunzi we. Iki gihe telefone yawe irashakisha cyane rwose kugira ibonye satellite bigomba gukorana mpaka. Mu gihe urimo kubona telefone yawe irimo kukwereka ahantu herereye kuri Google Maps, ujye uzirikana ko hejuru yawe harimo za satellite zabigizemo uruhare kugira ngo ibyo bintu urimo kubona byose ubashe kubibona. Byose byatangiye mu gihe cy'intambara, byose bitangijwe n'intambara. Ariko uyu munsi wa none GPS irimo gukora akazi gahambaye cyane. GPS turayikoresha ikatuyobora tukabasha kugera mu rugo. GPS turayikoresha ikatuyobora tukabasha kugera n'ahantu tutari dusanzwe tuzi. GPS turayikoresha mu gutumiza ibintu mu mahanga. Tugakoresha za GPS tracker zikatwereka ahantu ibintu byacu bigeze ndetse n'igihe bizatugeraho tukabasha kuba twakigereranya. Tukamenya ngo ibintu bizatugeraho igihe kiniki. Uburitse gatariko nanibagiwe kubabwira aka kantu. Kugeza ubu ngubu dufite GNSS cyangwa se Global Navigation Satellite System. Uko twahoze tureba GPS ni kimwe mu bigize GNSS. Ariko hariho n'izindi zitandukanye. Urugero hariho nka GLONASS yakozwe n'Abarusiya kandi ikoreshwa n'Abarusiya. Hariho Galileo ikoreshwa n'ibihugu by'Uburayi. Hakaba Beidou ikoreshwa n'Ubushinwa. Hakabaho na IRNSS ikoreshwa na India. Izi zose ni system zaremwe zishobora kumenya, zikerekana kandi zikanasobanura aho umuntu cyangwa se ikintu giherereye. Iyi ni Vix Fox twaganiriragaho. Niba gukanda kuri ako kabuto kari aho hasi ka subscribe. Ikibazo cyangwa se igitekerezo muri comment. We are ready, turahari ku bwanyu.